Muno minsi. Uyu buno ni ikibazo cyabo. Imibonano mpuzabitsina mu Buyapani ntabwo iri gukorwa mu bibi byose na bya bindi byateye ngo byarahombye. Nta kintu gikorwa. Nta kintu gikorwa. Ni ukurya no kuryama. Ni ukurya no kwiryamira. Ngo umukobwa yaraga babimenyeraga ku miti ya yindi y'abakobwa yo mu Burusiya. Se mu Burusiya nijoro internet murabikura abantu batagomanye, yego, kugira ngo abantu bagire Remember to n'iki. subscribe, share and comment. Rwanda Media TV. Casablanca ni umujyi w'umupira, ni naho abaturage, kuko Casablanca ituwe n'abaturage bose, abakize n'abakene. Kandi ubu buriya amajorité y'umupira w'amaguru yano kuri umupira w'amaguru si abakene. Abakene bawushoramo, ariko ntabwo aribo bawukunda, abayitabira. Ako ba nyirawo ni abakire, abakene ni ukushungera. Nyine abo rero abashungerezi nibo banyamupira. Nibo abanyamupira. Abashungerezi n'abanyamupira, ko umukinnyi iyo ari mu kibuga akabona abaturage nibyo akunda. Fuadi, ibintu ni iby'abakire. Baje bisize irangi. Waba ufite miliyari irangi wowe. Ikindi cya kabiri, CAF. None ndiye Yewe, ikindi cya kudasubiramo. kabiri, ndi gufana Motsepe rwose. Njye ntabwo inshuti ya Motsepe, ubu ngo namuvuye. Kubera iki se kari umuntu muzima? Ibintu byo guca vuvuzela muri Afurika ni ikosa. Ya bintu bibaho. Yewe, nemera ko buri mugabane ugira umwihariko wawo gufana. Byari byo muri Afurika y'Epfo. Vuvuzela ari itugize umunyafurika avuze akavuzera umukinnyi, ariko ntabwo ukuntu abakinnyi benshi benjengaga vuvuzela ngo yango muri stade, ngo abantu bazirwanisha. Ninde muntu yakubise yarwaye? Abanyafana abo banyafurika ntibajya barwana. Cyangwa sinzi ikunda, niyo umuntu yavugiye iruhande rwanjye ndamuhunga, najya sinzi ko. Oya, ariko njyewe nemeraga ko vuvuzela kuri ambiance y'umupira wa nyafurika rwose, vuvuzela cyari ikintu, ni igikoresho cy'umupira muri Afurika, ni igikoresho cy'umupira muri Afurika rwose. Yewe, ntabwo numva. Ubona babana ba Dortmund, ubona bafana biba bisa neza. Ariko biriya ni ibyabo, ni umuco wabo. Ese kuki ushaka ko twiyadopta ibintu bitari ibyabo? N'umupira ukaba Biriya ntabwo ari ibyabo. Umupira ko ari uwabo, umupira ko ari uwabo. Ntabwo ari uwabo, abadage umupira ni uwabo. Abongereza. Gusa ariko barimo bagira uko babyenjoyinga. Enjoyment yo muri Afurika ni iriya, uko babyenjoyinga. Enjoyment yo muri Afurika ni iriya vuvuzela. Icyo birinda nicyo gikomeye. Umva, umuntu azayisogota iyo undi mu nuzi uri nda kumva amaraso. Iyo bedi uri kumva ibintu bitaryoshye. Kandi koko nibo gashatse. Cyane, si vuvuzela se? Ahubwo bazadutera strike mu Motsepe nabimenya ko kaba karimo. Aya. Baraduhemukiye, baraduhemukiye. Dukomeze hariya, iminota 25 ikiri ubusa ku busa. Ikipe y'igihugu ya Comoros imaze gutera amashoti ane, mu gihe Zambia imaze kugerageza amashoti abiri gusa. Comoros ni igihugu, ni ikirwa gituwe n'abasirimu n'abamuzirima gusa. Nabo. Abamizirima. Badehuzi n'abari. Ni bake cyane. Ubu nta noheli. Ahubwo ishobora gusanga amadini yose ya gikristo yose ndumva ari 2%. Ubu nta konje. Yose yateranyije. Ubu barakonje, bafite barakonje. 2% muri Bategereje bonane. Ubu nta konje. Ikizi abari muri Comoros n'abamizirima. Ni ukuvuga ngo abo iyo 2% iyo iminsi igeze bashaka aho baba bagiye. Urugero nko muri Mauritania, ndetse Mauritania wagira Mauritania n'abamizirima bose. Ese burya diri rya Edi? None igitangaje, Mauritania bo ni itegeko nshinga Utamenya ryabo. ibyo. Itegeko nshinga ryabo ni igitabo gitagatifu. Ubwo n'abakristo barimenya. Ii, buriya rega hari biriya bihugu byinshi, rega Afurika, buri mugabane wa Afurika uri mu bihugu byinshi, uri ku migabane myinshi ituwe n'abasilamu. Ubushinwa. Uzi ko abaturage batuye Ubushinwa baturuta abaturage b'Afurika baruta bose? Abanyaburayi ahubwo. Hmm? Baruta, bashaka ko baruta Uburayi. Yesu, twebwe ntibaturuta. Abahinde bafite miliyoni zingana? Umunyanigeriya kuyabyahira. Miliyoni 200 zo muri Nigeria n'izo muri Etiyopiya. Nizo tugira benshi, ariko ntabwo turi benshi cyane. Par rapport na Aziya, Ubuhinde. Hari ijambo riba muri Ubuhinde Bibiliya. n'Ubushinwa ebana. Hari ijambo riba muri Bibiliya rivuga ngo mugende ngo mubyare mwororoke, ngo mwuzure, ngo mube nk'umusenyi wo ku nyanja. Nigeria ishobora kuba aricyo kintu cyonyine yasomye muri Bibiliya. Wari ubizi ko ngubu mu Bushinwa se, kubera ko Abashinwa bigeze gushyiraho politiki yo kubyara rimwe, umwana umwe gusa, bikaba ibibazo. Ubu ngubu no mu Bushinwa rero bari gushyiraho amafaranga ku mubyeyi witeguye kubyara no ku unuba ngo ushaka kubyara mu Bushinwa, leta iri kugufata neza, ibana kira kitu. None irimo no gutanga abantu bakoze mariage. Leta irimo irongera iminsi Y'ikiruhuko. ya honeymoon Kugira ngo bakore abana. Nshakira Umushinwakazi. Deus yagiye kubyara. Uzi icyo mushuka atera inda? Leta ihita ikuvuga ati uri umugabo cyane. Harya Benjamin ntavuye ejo bundi? Nabonye ahubwo barimo barakora ngo outsourcing, bashaka abagabo baza ngo gutera inda abagore babo. Ujya mu Burusiya se, mu Burusiya nijoro internet murabikuraho abantu batagomanye, yego, kugira ngo abantu bagire n'iki n'iki. Ntabwo wari ubizi se nijoro? Hari ikintu twagiraga muri high school cyitwaga Isaa 2 za nijoro. cyitwaga Isaa 2 za nijoro, nta internet mu Burusiya, nta muriro, murakora iki se? Ibyo ni iby'urugomo rwanyu. Kandi ko internet. Kandi ko nta murekuri ihari. None. Ariko babikora ku bantu bose gusa. Ese umuntu uri atari Kadeus? Ujye mwigaragaze. Kadeus we pe we. Erega buriya bo naba bana twita ngo ni ba bana tujye dutuka n'iki n'iki, barakenewe. Ibintu byarakomeye, ah? Aya bakina neza hariya ni Dominic Tanda. Ibintu byarakomeye mamura. Ibyo biganiro. Isaa 2 bitari abantu bihomba. Abantu Umuriro basinze. uvaho, internet shyau. Nkubwize ukuri, Utarangara. Utabikoze. Ubwo mbega iyo hari abashaka kuza gufata amatutorials wenda yo guteka, baba badownloadinze kare. Cyane. Ariko ari ni ikihe gihugu ushobora nabonye ngo bagiye kwemerera abaturage kureba filimi z'urukozasoni ku mugaragaro ra? Mu kihe gihugu, kugira ngo abantu bagire iki n'iki n'iki, bagire ubushake. Kuriya za screen ziriremera. Babire byo. Kabisa, filimi z'urukozasoni bakazishyiraho ni muri iriya TV. Ibyo ntibizagera iwacu. Narabibonye ngo abantu ntabwo bagira ubushake bwo kugira n'iki n'iki. Zahagera ze ko wazirebye mbere yo kuzireba ku Rwanda, uzazireba. Haya, bazamuka neza kwa Yusufu Mucyangama, umupira nuko rwose. Bari ku kazi. Cyo mbakundira mwita Magogo. Iyo ari ku kazi biba bigoye. Engineer, umupira waterekanze no kurengurwa n'ikipe y'igihugu ya Comoros. Ubwo rero abantu babyaye, Imana ikabaha umwana w'umugisha, mwibuke ko hari Agile Dia Pepa, uruganda rukora pampa nziza cyane zitwa Mbaye ndi mu Bushinwa, baba bazingurira ku buntu, ntabwo Oya. nazigura mu Bushinwa bara byose. Kandi boss ni Umushinwa. Ariko aje gukora business muri Afurika, utaza neza frank, ariko Ariko ngira ngo hari murashaka ko tujya mu Bushinwa no mu Burusiya. Nigaragaje mu Bushinwa izo Agile de Pepa, leta ibizimpa. Baby Step ni ubuntu. Cyane, amata yo guha abana. Lingette ni ubuntu, za wipes. Leta irabyishyura kuko nigaragaje. Na Red Step nayo barishyura, cyangwa narimenye? Akantu ahubwo itabishaka Red Step, urumva se hari ikintu uba ufitemo? Nta kintu bafataho, leta nta kintu ifata. Ibi bihombo. Iyo bamenya nawe ugeze kuri lingette, Red wipes. Cyane. Ibindi. Ibya Red Step, leta ibihombo. Ubu waratereje abana kujya ku ishuri. Abantu rero bashaka kugira ngo tube turi kumwe sawa sawa, nibahamagare 0785871555. Ni nimero yo ku ruganda. Izi produits zose zirahari kandi rwose zirakorwa buri munsi kugira ngo abantu babashe kugubwa neza cyane n'abana barusheho kugira ubuzima bwiza. Yaragerageje ishoti rikomeye witwa Yusufu Mucangama, ariko umupira ujya hanze y'izamu gatoya. Na ziriya Giovanni z'abantu bakuru zo, noneho ubwo leta nta kintu nayo ntakifataho, murimenye. Abantu iyo leta imenya ngo Edizo yateye inda. Mbona umuntu wadanje muri iyo minsi. Ewe bro, uba ukomeye mu gihugu cyitwa Ubushinwa muri iyi minsi n'Uburusiya. Ubwo mbega ya ndirimbo ya Dani Vumbi ntiyacurangwa? Ntuza se uravuga iyihe se? Rega afite nyinshi. Indirimbo nye Dani Vumbi avugamo ibintu byo gutera inda. Bijyanye n'ibyo ngibyo. Ni danger se? Iyihe se? Yitwa ngo icyo dizo? Ntabwo nyizi. Hari indirimbo ya Dani Vumbi nibuka ni danger. Ndaza kuyigucakira, ariko irahari avugamo. Twayivuze ariko. Oya, nyine ndibukamo amagambo ya avugamo. Yavuga? Avugamo nyine ngo iyo uburetseho ngo nk'imyaka 5 ngo ahise azinukwa, ngo ibiki. Ariko ntabwo nzi ukuntu izina ryayo. Ntiyacuranga. Ngazize. Byahomba. Aya, bazamuka neza abasore b'ikipe ya Zambia. Ariko uzi ko Owen Tembo. Mu Burusiya ngo bakubonye bafunze ngo navuga ati mureke. Ni akagabo ese noneho tubasezerano urabemera? Cyane. None Niyo babonye abajene babiri, umukobwa n'umuhungu bafunze inguni, bati, Kubabarira pe. Utabarogoye wa muntu. Uzi ko hari abantu ugiye gutuma bashobora gushaka viza z'Uburusiya bivuye inyuma. Nabonye ngo mu Buyapani ngo kubana k'umusore n'umukobwa ngo biragoye nabo muri ino minsi. Uyu buno ni ikibazo cyabo, imibonano mpuzabitsina mu Buyapani ntabwo iri gukorwa mu bibi byose na bya bindi byateye ngo byarahombye. Nta kintu gikorwa. Nta kintu gikorwa. Ni ukurya no kuryama. Ni ukurya no kwiryamira, ngo umukobwa, umugore, Deus, mushiki wawe nyine, uramutse umujyanye kwa Deus yaba nka kwa musaza we, nta kibazo. Ariko n'ubu ngubu ni Mu Buyapani no kwikorera akazi. Mu Buyapani gahunda ni tekinoloji n'akazi. Ii, Ariko ni ibyo ukuri. nabonye byaragiye Oya, byageze serious, mu no muri Buyapani za ni ikibazo Korea. cyo gukora imibonano mpuzabitsina, ni ikibazo kiri sérieux cyane, ku buryo ngo imibare yaragiye iragabanyuka. Icya mbere, Cyangwa babikora babimenyeraga ntibavuge. Babimenyeraga ku miti ya yindi y'abakobwa bahita banywa kugira ngo uri iki n'iki. Nta soko ifite. Farumasi zikora ngo zarahombye, nta muntu ukizigura. Kandi hari aho Bakibikora. muri cya gihugu hari igurwa nk'abagura amasoko. Hari ahandi hantu rero iriya miti noneho farumasi y'abantu Ari farumasi zicuruza iyo miti gusa. Itagira indi miti, utayisangamo bande. Nta paracetamol. Nta bande. Nta gishoni. Bya bintu ngo za action zanyu z'imitwe icuruza kiriya kinini cyonyine. Mu Buyapani byarahombye, mu Buyapani haba ikibazo, ugasanga ngo biga gahunda za ntuza za agakingirizo, mu Buyapani ntabwo bagikora. Ariko gusa ushobora gusanga nta bana batoya nyine bagira babanga imipira. Oya, urumva n'abakubagana ntabwo bagihari mu Buyapani, ngo abantu bariryamira. Byarahombye, ngo byarakomeye. Abantu bariryamira, ugasanga umugore n'umugabo. Niba baragize amahirwe bakabona umwana. Ahubwo no gushakana ngo ni ikibazo ahubwo. Goye gushaka byo ni Ngo abato bo gushaka ntabwo bibirimo. Umukobwa n'umugabo tuzashaka ryari? Mushaka iki? Nakora Mbwira aho unshakira amafaranga. N'umugore. Nakora kuntu ba Sinafuna Gicumbi ugezaga umupira hariya, ngo leta y'Ubuyapani isigaye itegura ibikorwa nka biriya kugira ngo ibe ati: "Nyabuneka mushake." Oya. Niko na umupira urengejwe na myugariro wa Comoros witwa Ismail Bura, bakaba bagiye kwitera abasore ba Zambia. Wari umuntu uri kuvuga ngo izi stories ziryoshye kurenza match. Atatse, bazamura amakonera ku mpira, komeza wo guma. Yabura se? We ntujye kure. Ubu babura. We nakurenga iyo uje muri izo story, noneho ukagera kuri izo ngingo za murekure Wasanga mugumane. ari abantu bari kuvuga ngo izi stories ziryoshye kurenza umukino. Abantu baba bavuga bati naho noneho baba babwirana. Basharinga link. Baba babwirana bati: "Fuadi yatangiye." Ariko tukabona kaminuza Kibogora Polytechnic, abantu bifuza kujya kwiga mu ishami ry'ubumenyi mu by'ubuzima, ishami ry'ubukungu n'iterambere ry'icyaro, ishami rya teolojiya n'ishami ry'ubukungu.